Jesucristo. Niwe mchuwisi. Isi yose. Imulichirwa numuchowe. Afrika, Asia, Uraya, Oceania, Amerika, Rakitika, Uvirwa, Nomunyaja, Niwe mami, Niwe mami, Niwe mami, Niwe mami. Niwe mana igikiza abanyabyaha twebwa abanyabyaha jyana umucyo muri Afurika genda uyimare mu mwijima gira abantu bose barimo Bene data bakundwa namwe mwese mukurikiye iki kiganiro ndabashuhuje mu izina risumba yandi yose mu isi yacu no mu ijuru n'ahandi hose habaho iryo ni izina ry'umwami wacu Yesu Kristo umuririmbyi yagize ati iryo zina niryo rimpesha ubutware bwo kunesha iby'isi rikamvana mu buretwa rikampa umudendezo iryo zina rihebuje niryo rinyiringiza haleluya naho mu rwandiko rw'abafilipi mu gice cya kabiri aho Pawulo intumwa avuga ko kwicisha bugufi kwa Yesu wiyambuye ubumana agapfira ku musaraba w'isoni kugira ngo acungure inyoko muntu haranditse ngo nicyo cyatumye Imana imushyira hejuru cyane ikamuha izina risumba yandi mazina yose kugira ngo amavi yose amupfukamire ari mu ijuru mu isi cyangwa ikuzimu kandi indimi zose zihamye ko Yesu Kristo ari Uwiteka ngo Imana Data wa twese ihimbazwe haleluya rero mwese abatwumva nshimishijwe no kubana namwe kandi mbifurije ibihe byiza muri iki kiganiro kiwaye tariki ya 12 z'ukwa 8 2024 muri kumwe na Jean-Marie Mbonimpa ayo ni amazina asanzwe naho kumazina y'umuhamagaro ndi Nehemia Ezra umugaragu wa Yesu Kristo w'i Nazareti nkuko bisanzwe ndabaganiriza ndi muri studio z'ububyutse muri Afrika hagati nkabamboneyeho umwanya wo gusuhuza no gusabira umugisha mwene data uri ku buhanga bw'ibyuma umwami w'abami wamutoranyije amwongerera ubwenge burushaho kumushoboza umurimo yamuhamagariye amen mbere yo gukomeza ikiganiro reka twiragize Imana isumba byose duhamagare n'umwuka wera muri iyi gahunda data wa twese uri mu ijuru uri Imana ishobora byose Imana igenga byose Imana igena byose nta warondora ububasha bwawe data wera mana y'urukundo nongeye kugushimira ko wangize umwana wawe mbikesheje igitambo watanzeho ku musaraba umwana wawe w'ikinege Yesu Kristo kugira ngo abamwizera bose batarimbuka ahubwo bahabwe ubugingo buhoraho Yesu Kristo mwami wanjye mucunguzi wanjye nguhaye icyubahiro cyose kandi ndagushimira ubuntu butangaje wangiriye untoranyiriza kuba umwe mu bagabo bo kuguhamya mu itorero ryawe rya nyuma no mu gihugu gishya tugiye guhabwa aho gakondo Mwuka wera, mwuka wa data, mwuka wa Kristo, ubane natwe muri iki kiganiro. Havugwe gusa ibishyira hejuru umwami wacu Yesu Kristo, kandi ndakwinginze mwuka w'imbaraga, mwuka w'ubwenge, uherekeze ubu butumwa, ugirire umumaro ababwumva, bakabuha agaciro. Data wa twese, data mwiza, urakoze kumvise iri sengesho nkugejejeho mu kwizera
mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo w'i Nazareti, izina risumba ayandi mazina yose. Amen, amen. Ikiganiro cy'uyu munsi twagihaye umutwe w'amagambo ugira uti: imiyoborere mishya mu gihugu gishya, gusenya tukubaka, kurandura tugatera, biri mu mugambi w'Uwiteka. Gusenya tukubaka, kurandura tugatera, biri mu mugambi w'Uwiteka. Iyo nsanganyamatsiko turayirambura mu gice cya kabiri cy'ubu butumwa, kuko mu gice cya mbere twifuje kwibutsa muri make zimwe mu ngingo z'ingenzi zavuzweho mu biganiro byahise kuri topic y'imiyoborere mishya mu gihugu gishya. Impamvu y'iryo subiramo ni uko mu buryo bw'umwuka iki gihe turimo twitegura kwinjizwa muri gakondo yacu mu karere k'ibiyaga bigari bya Afurika, cyagereranywe n'icy'Abisirayeli ubwo bari hafi kwambuka uruzi rwa Yorudani ngo binjire i Kanani, igihugu Imana yari yarabahayeho umurage yubahirije amasezerano yagiranye na sekuruza wabo Aburahamu. Icyo gihe umuyobozi wabo Mose yabibukije amateka baciyemo mu rugendo bari bamazemo hafi imyaka 40 bavanywe mu buretwa muri Egiputa, abasubiriramo amategeko n'amabwiriza yo kwitondera, anabibutsa ibizabazanira imigisha n'ibizabakururira imivumo bitewe n'uko bazitwara mu gihugu cy'isezerano. Ibyo byose bikubiye mu gitabo cya Bibiliya cyitwa Gutegeka kwa kabiri cyangwa Ivugururamategeko. Ikirundi nicyo cyumvikanisha neza ibyisubiramo. Gusubira mu vyagezwe niko icyo gitabo cyitwa mu Kirundi. Gusubira mu vyagezwe. Natwe rero muri ministeri y'abahishuwe twumva icyo ari igihe cyo gusubira mu vyagezwe. Tugasubira mu byo twatangaje ku miyoborere mishya mu gihugu gishya muri amezi 9 ashize tuvuga kuri insanganyamatsiko. Bijyanye n'imyiteguro ituganisha mu gihugu Uwiteka agiye kutugabiza, tukazakinjiramo tuzi ibyacyo, cyane cyane ku bijyanye n'ibishya tuvuga ko ari iby'amaso atigeze abona, iby'amatwi atigeze yumva. Byongeye kandi kwibutsa muri make ingingo z'ingenzi z'ibiganiro byahise bizafasha abatwumvise ubwa mbere gusobanukirwa n'ubutumwa bwacu, aho buvuga by'umwihariko ku buyobozi bwubaha Imana n'abahanuzi buzaranga igihugu gishya kidutegereje. Ikindi gikomeye cyo kuzirikana muri ibi bihe twitegura kwambuka tugana mu gihugu cy'isezerano ni impuguro umukozi w'Imana utuyoboye amaze iminsi yatsindagira, yibutsa ko gakondo iruta izindi zose ari gakondo yo mu ijuru duhabwa n'agakiza kabonerwa muri Yesu Kristo, kuba mwizera bakamwegurira ubugingo bwabo ngo ababere umwami, umukiza n'umucunguzi. Niyo mpamvu mbere yo gusoza iki kiganiro turi bugenere umwanya abifuza gukizwa tubibafashemo mu buryo buri busobanurwe. Tugarutse ku butumwa bwisubiramo cyangwa kwibukiranya bw'uyu munsi, aribyo twakwita revision cyangwa recapitulation mu rurimi rw'Igifaransa. Twavuga ko ari incamake ishingiye ku bibazo bitanu bikurikira. Icya mbere, tuvuga turi bande, twatumwe nande? Icya kabiri, kuki twumva ko ibyananiye abanyapolitiki n'abandi bitwa ko baharanira impinduka mu bihugu byacu twebwe tuzabishobora ndetse tukanarenza? Icya gatatu, tuzinjizwa muri gakondo nta ntambara turwanye? Icya kane, ku igihugu gishya kizayoborwa n'umwami hari hamenyerewe Repubulika, ibyo ntibyaba bihungabanya abibwira ko ubwami bugarutse gusubiza rubanda mu bucakara? Ikibazo cya gatanu, amahanga azemera igihugu gishya kandi kizaba kivutse mu buryo bunyuranyije n'amategeko mpuzamahanga?
Mbere yo gusubiza ibyo bibazo nongiye kwisegura kuri bene data b'Abarundi n'Abanyekongo batwumva kubera ko ibitekerezo byinshi bitangwa muri ibi biganiro ku miyoborere y'igihugu bigusha hanini ku mateka y'u Rwanda. Impamvu nigeze kwisobanura nuko u Rwanda ari cyo gihugu nkomokamo kandi nakozemo imirimo inyuranye bityo bikanyorohera kucyerekezaho ibitekerezo n'amasesengura kuko mba mvuga ibyo nabayemo cyangwa ibyo nakurikiraniye hafi. Reka dusubize bya bibazo twashingiyeho isubiramo duhereye ku cya mbere kigira kiti tuvuga turi bande twatumwe nande. Ubutumwa ku miyoborere mishya mu gihugu gishya bwatangiye gutambutswa kuri YouTube tariki ya 3/11/2023. Kugeza ubu hamaze guhita ibiganiro 12 n'iki tukibariyemo ni ukuvuga ibiganiro 9 mu rurimi rw'Ikinyarwanda n'ibiganiro 3 mu ndimi z'amahanga Igifaransa, Igiswahili n'Icyongereza. Ibyo biganiro byose byakusanyirijwe hamwe ku rutonde playlist rwerekana titre ya buri kiganiro n'itariki yacyo kugira ngo abifuza kubyumva babigereho mu buryo buboroheye. Muri description y'iki kiganiro haboneka urufunguzo cyangwa link ruganisha kuri YouTube rukinjiza kuri yo playlist twavuze. Ni kuri channel y'ububyutse muri Afrika hagati. Ibiganiro ku miyoborere bitangwa mu izina rya Ministeri y'Abahishuwe iyobowe n'umuja wa Yesu Kristo w'i Nazareti Marie Esther Murebwayire uzwi nanone ku izina rya Mama w'amahanga. Mu mwaka w'1996 nibwo umwami w'abami Yesu Kristo ubwe yamwitoranirije ngo amukoreshe ibidasanzwe mu buryo budasanzwe kandi bwihariye mu karere k'ibiyaga bigari bya Afurika yo hagati ndetse no mu isi yose. Kuva mu mwaka w'2016 Mama w'amahanga anyuza kuri YouTube ibiganiro byiganjemo ubutumwa bw'imbuzi n'ubuhanuzi. Ahandi hanyuzwa amakuru y'umurimo wacu ni ku rubuga rwa internet abahishuwe.org rubonekaho Bibiliya mu majwi hamwe n'inyandiko n'ibiganiro binyuranye ku bijyanye n'umuhamagaro wa Mama w'amahanga n'uwabahishuwe muri rusange. Muri ibyo biganiro harimo n'ibya mbere y'umwaka w'2016 byahise kuri radio Itahuka na Blog Talk Radio kuva mu mwaka w'2012. Twakwibutsa kandi igitabo Mwene Data Marie Esther Murebwayire yanditse cyasohotse mu mwaka w'2013 cyitwa Umuzi w'inzika y'inzigo Rwanda nyuma y'amahirwe ya nyuma, kiboneka kuri amazon.fr. Abahishuwe ntabwo turi idini, ibyo byarasobanuwe bihagije. Turi abakristo bahamagawe baratoranywa bashyirwa ku ruhande na Yesu Kristo kugira ngo tuzakoreshwe mu itorero rye rya nyuma rizarusha ubwiza rya mbere rikarangwa n'ububyutsi bw'akataraboneka buzatangirira mu karere k'ibiyaga bigari bya Afurika bugakwira isi yose. Kuba twaratoranyijwe si uko turi abantu badasanzwe, ahubwo n'ubuntu butangaje twagiriwe bihuje n'ijambo ry'Imana aho Pauli intumwa yandikiye itorero ry'i Korinto yumvisha abarigize ko Imana itoranya abisi yitabaswa cyangwa abaciriritse kugira ngo ikoze isoni abitwa ko ari abanyabwenge cyangwa imfura z'indobanure, bityo ntihagire uwakwira ati imbere y'Imana yibwira ko yatoranyijwe kubera ubumanzi ubu n'ubu yabarusha abandi. Byumvikane rero ko twebwe abahishuwe bahishurirwa nta wundi dukorera uretse umwana w'Imana nzima waducunguje amaraso ye yatunganye, amaraso aboneza abamwizeye bose bakamwakira nk'umwami n'umukiza wabo. Muri make turi intore za Yesu Kristo wadutoranyije kandi ngo abo yatoranyije kera yarabahamagaye, abo yahamagaye yarabatsindishirije, abo yatsindishirije yabambitse ubwiza
Haleluya. Iryo ni ibanga dukesha ijambo ry'Imana mu rwandiko Pauli intumwa yandikiye Abaroma ni mu gice cya 8 umurongo wa 30. Tukaba turyibitseho twebwe abahishuwe bagiye guhishurwa. Iryo banga ry'ubutore muri Yesu Kristo wasanze ko turabo kwizerwa akatugabira umurimo abahishuwe turisangiye n'abandi bene data nabo bazakoreshwa mu bubyutse cyane cyane abari ku bicaniro by'Uwiteka mu karere k'ibiyaga bigari. Tuboneyeho umwanya wo gusuhuza mu izina rya Yesu Kristo abo bene data basize byose bakomeje gukorera umwami w'abami ari intangarugero mu kumvira n'ukwizera kutajegajega bategereje amasezerano mu kwihangana gushoborwa n'abake. Reka twongere tubatureho umugisha tuberekezaho aya magambo ya Yesu mu mugani w'italanto. Nuko nuko mugaragu mwiza kandi udahemuka wabaye inyangamugayo mu bintu bike nzagushinga ibisumbyeho ngwino wishimane na shobuja. Haleluya. Tugeze ku kibazo cya kabiri. Kuki twumva ko ibyananiye abanyapolitiki n'abandi bitwa ko baharanira impinduka mu bihugu byacu twebweho tuzabishobora ndetse tukanarenza? Kuva dutangiye ibiganiro ku miyoborere mishya mu gihugu gishya ndetse na mbere yaho mu butumwa bunyuranye mama w'amahanga yagiye atambutsa, hatsindagiwe ikintu cy'uko gahunda za politiki Yesu Kristo atarimo ntacyo zizageraho, kandi ko impinduka nzima zizazanira ibihugu byacu amahoro arambye nta zindi uretse zizakorwa zishingiye ku mugambi w'Imana. Uwo mugambi Uwiteka afitiye ibihugu byacu ujyanye n'umuhamagaro wabyo uteganya ko abatuye akarere k'ibiyaga bigari bumva ururimi rw'Ikinyarwanda n'urw'Ikirundi bazibumbira mu gihugu kimwe, igihugu cyagutse kigizwe n'u Burundi, u Rwanda, Kongo y'Iburasirazuba n'utundi duce Imana ishaka ko twinjizwa muri icyo gihugu gishya. Kizaba igihugu cyubashywe mu buryo buzatungurana kandi bugatangaza benshi. Kurutaho kizaba ari igihugu cyubaha Imana n'abahanuzi bayo cyareguriwe umwami w'abami Yesu Kristo. Aha twasubiramo ko gakondo dutegereje ntaho ihuriye n'ibyiswe Empire Himatutsi bikomeje kuvugisha amagambo menshi abayaterana ku mbuga nkoranyambaga. Kandi koko ni ukuri iyo Empire Himatutsi ntabwo izwi mu mugambi w'Imana ku karere k'ibiyaga bigari by'Afurika yo hagati. Kubinyerekeye by'umwihariko nk'umunyapolitiki wabaye hafi imyaka 15 mu nzego z'ubuyobozi bw'igihugu cy'u Rwanda kugeza mu mwaka w'igihumbi 1996 nkamara n'imyaka irenga 10 muri opposition ikorera mu buhungiro hagati ya 2010 na 2021 mfatanyije urugamba na nyakwigendera Faustin Twagiramungu wigeze kuba ministre w'intebe w'u Rwanda, nkomeje gushimira umwami wanjye Yesu Kristo ubuntu butangaje yangiriye. Koko rero imwe mu mpamvu z'amashimwe yanjye nuko nahishuriwe ibanga rikomeye. Reka nongere ndimene. Ibyo nabayemo mbere yuko ninjira mu bahishuwe mu ntangiriro z'umwaka wa 2022 cyane cyane ibikorwa bya politiki nirukankagamo nibwira ko byagirira rubanda akamaro, mu by'ukuri nta musaruro byashoboraga gutanga kuko byari bibuze fondation byubakiye ku musenyi. Nkaba rero nshima Imana cyane kuba mpishuriwe ko ibyo ndi gufatanya na bene data duhuje umuhamagaro ari byo by'umumaro kuko byo byubakiye kuri Yesu Kristo we rutare rutanyeganyezwa. Iki ni icy'ingenzi kandi gitanga icyizere cy'uko urugamba rwacu ari rwo rwo, nuko imirimo dukora twayeguriye Uwiteka ikabijyanye n'imigambi ye tukayishobozwa n'imbaraga z'umwuka wera duhabwa na Kristo, kandi iyo mirimo ikaba izasohozwa byanze bikunze kuko nta muntu n'umwe nta kintu na kimwe cyabangamira umugambi w'Imana. Aha duterwa inkunga n'ibyanditswe byera nko muri Yesaya 46:10
Reka masome muri Bibiliya ijambo ry'Imana twiyumvire uko Uwiteka avuga. Kuva mu ntangiriro navuze ibizaba, kuva kera kose navuze ibitarakorwa. Naravuze nti umugambi wanjye nzawusohoza, ibyo nshaka byose bizakorwa. Haleluya. Zaburi ya 46 nayo yuzuyemo inkomezi. Umwanditsi ayisoza agira ati: Uwiteka Nyiringabo ari kumwe natwe, Imana ya Yakobo ni igihome kirekire kidukingira. Reka dusubiremo iryo jambo turyiyerekezaho kandi birakora. Uwiteka Nyiringabo ari kumwe natwe, Imana y'abahishuwe ni igihome kirekire kidukingira. Haleluya. Tugarutse gato ku mpamvu zituma abigaragaje mu mashyaka ya opposition na société civile bitwa ko baharanira impinduka ntacyo bageraho gifatika. Twakwibutsa ko abenshi muri bo bamunzwe n'umwuka w'ubwibone, bitewe ahanini n'uko Yesu Kristo atabarimo ntabe no mu byabo, kandi hakenewe ko yabera icyitegererezo cyo guca bugufi abo bose bamaranira gutegeka. Ndetse witegereje neza imikorere y'abagize opposition nyarwanda, wenda no muri opposition y'Abarundi niko bimeze, usanga benshi muri bo arabireba ku giti cyabo bakibwira ko ari bitangaza, akawa mugani ngo nta nkumi yigaya. Bityo guhuza umugambi no gushyira hamwe bikananirana, akenshi bitewe n'uko buri wese mu nguni ye abacungana n'ukuntu ari we wajya hejuru y'abandi, kugira ngo igihe cyo kugabana ubutegetsi nikigera azaba ari we wegukana umwanya w'imbere, aribyo kera mu ngabo z'umwami w'u Rwanda byitwaga gutanguranwa umushi. Abakirangwa n'iyo myuka y'ubwibone bakeneye kumenya ukuri kw'ijambo ribatura, nk'iryo Yesu yabwiye abigishwa be abahugura ubwo bari mu mpaka zo kumenya umukuru muri bo. Yagize ati: ushaka kuba mukuru muri mwe ajya aba umugaragu wanyu. Ushaka kuba mukuru muri mwe ajya aba umugaragu wanyu, kandi ushaka kuba uw'imbere muri mwe ajya bimbata yanyu. Abo banyapolitiki bataramenya ukuri nabagira inama yo kureka ibyo bari gutama igihe, bakakira Yesu Kristo ngo ababere umwami n'umukiza, bityo umwuka wera akabayobora mu migambi bumva ko bafitiye igihugu. Aya magambo yo mu gitabo cy'imigani yabafasha gufata icyemezo gikwiriye. Mu migani igice cya 3 umurongo wa 5 n'uwa 6 haranditse ngo: wiringira Uwiteka n'umutima wawe wose, we kwishingikiriza ku buhanga bwawe, uhora umwemera mu migendere yawe yose, nawe azajya kuyobora inzira unyuramo. Naho mu migani 16:3 dore uko havuga: imirimo yawe yose uyiharira Uwiteka, niho imigambi yawe izatungana. Ikindi cyafasha abo banyapolitiki bataramenya urugamba rw'umumaro urwo ari rwo, ni ukumva ubutumwa mama w'amahanga atambutsa kuri YouTube kandi bakabwitaho, cyane cyane ibi biganiro bibiri ngiye kwibutsa. Hari cyahise tariki ya 3/10/2021, umukozi w'Imana asobanura ukuntu mu mashyaka ya politiki amenyerewe nta na rimwe rizashobora kuzanira Abanyarwanda n'Abarundi impinduka nyazo bategereje. Hari n'ubutumwa yatanze tariki ya 27/10/2023 bugenewe abanyapolitiki barwanira kuyobora u Rwanda, bubumvisha ko ntacyo bazageraho igihe cyose batisunze umukiza ukomeye, Yesu Kristo umwana w'Imana nzima, we nzira, ukuri n'ubugingo. Mama w'amahanga yatsindagiye kandi igitekerezo cy'uko muri iki gihe cyakuwe mu bihe nta rindi shyaka ryagira umumaro uretse ishyaka rya Kristo ku ngoma. Iryo shyaka ry'umurimo w'Imana niryo ryonyine rizaganza mu gihugu gishya, nk'uko twabisobanuye mu kiganiro ku miyoborere cyahize tariki ya 27/11/2023 mu nsanganyamatsiko igira iti: amashyaka azavaho hasigara ishyaka. Amashyaka azavaho hasigara ishyaka. Turakomeza mu kanya
ku ngingo ya gatatu igira iti tuzinjizwa muri gakondo nta ntambara turwanye. Reka tubanze dufate kapoze gato twumva nanone indirimbo ni ya yindi twatangiriyeho. Navuga ko mumaze kuyimenyera muri ibi biganiro ku miyoborere, yitwa Jyana Umucyo. Ko yagukijije wiceceka, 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 Jyana Umucyo umurikira Afurika. Aho Afurika. Pastor Rushema na Kohale Hoziyana barakoze, wongererwa umugisha mu buntu bw'umwami wacu Yesu Kristo w'i Nazareti. Ikibazo cya gatatu kiragira kiti tuzinjizwa muri gakondo nta ntambara turwanye. Mu by'ukuri urugamba rurahari, uretse ko ruri kubera mu mwuka, kugeza ubwo ruzagaragarira amaso igihe kigeze kandi si kera. N'ikimenyimenyi guhera tariki ya 15 z'ukwa gatandatu 2024, umuja wa Yesu Kristo mama w'amahanga ayobora buri cyumweru kuri YouTube amasengesho yo gutabara Uwiteka no gutabarana nawe, ari nayo ari guca inzira iganisha muri gakondo. Abakurikira ayo masengesho y'intambara bumvise uruhare rw'abagore b'intwari ndetse b'intwarane bavugwa muri Bibiliya bagombye kubera icyitegererezo abubu. Nk'uko umukozi w'Imana yabisobanuye, mu bagore b'iki gihe bakereye urugamba hagomba kubonekamo ba Debora, ba Yayel, ba Esteri, ba Rusi, ba Maria Madalena, ba Abigayire, ba Tabita n'abandi bose biyumvamo ishyaka ryo gucungura urubyaro rwabo n'imiryango yabo. Abagabo nabo barakenewe muri urwo rugamba, cyane cyane ba Barak, ba Mordekai, ba Kalebu, ba Yosua, ba Gideoni, ba Dawidi n'abandi bahishuriwe ko umugabo wisobanukiwe yita bakarame ndahari y'Uwiteka mubaje ati urihe. Gusa icyo benshi batumva cyangwa badasobanukirwa, cyane cyane abibwira ko urugamba ari urw'amasasu gusa, nuko kwizera Imana ari imwe mu ntwaro zikomeye zidushoboza intambara z'umwuka. Reka twibutse uko iyo ntwaro isobanurwa mu gice cya 11 cy'urwandiko rw'Abaheburayo ku murongo wa mbere. Urwandiko rw'Abaheburayo 11:1, ndasoma muri Bibiliya version ijambo ry'Imana, niho birushijeho kumvikana. Kwizera Imana ni ukwemera ko umaze guhabwa ibyo wiringiye kuzabona, kandi ni ukumenya udashidikanya ko ibyo utareba biriho. Kumenya udashidikanya ko ibyo utabonesha amaso biriho, aha hantu tuhaca akarongo, kuko harimo ibanga rikomeye, ariko ni naho benshi batsindirwa. Twatanze urugero ku bantu babuze ukwizera, baba bashaka ibimenyetso bifatika by'ibishya tubabwira ko bigiye kuba mu karere k'ibiyaga bigari, ntibamenye ko ibintu byose biboneshwa amaso bibanza kuremwa mu isi y'umwuka aho biba bitaboneka. Abo ni nabo baba badukwena ngo turikire igita tugaseka, cyangwa ngo ibyo tuvuga n'ibyifuzo byacu. Mu by'ukuri abakoresha bene izo mvugo zipfobya umugambi w'Imana babiterwa hanini no kutamenya imbaraga z'ijambo ry'Imana n'iby'ubutwari ikoresha abo yatoranyije bayizera. Abo batari bahishurirwa imbaraga z'amasengesho n'izo kwizera, twagiye tubaha ingero zo muri Bibiliya, aho abarwanyi batsindaga intambara iboneshwa amaso babanje kuyitsinda mu mwuka. Aha twakwibutsa ibanga ryashoboje Dawidi kunesha igihangange Goliyati. Iyo nkuru iboneka mu gitabo cya mbere cya Samweli igice cya 17.
icyo twifuza gutsindagira nuko Dawidi yishe Goliyati mu buryo bugaragarira amaso yabanje kumuhemura mu mwuka nkuko bigaragazwa n'aya magambo yamubwiye. Dawidi yaravuze ati: wanteranye inkota n'icumu n'agacumu, ariko jyewe nguteye mu izina ry'Uwiteka Nyiringabo, Imana Nyiringabo za Isirayeli wasuzuguye. Mu by'ukuri, kubera ukwizera kutajegajega Dawidi yari afite, si we warwanaga, ahubwo n'Uwiteka wirwaniraga amukoresheje. Atari ibyo, ntabwo umusore w'ingimbi nka Dawidi, utazwi mu ngabo z'umwami, ugaragaye ubwa mbere ku rugamba, yari kwivugana igihanda cy'igikura nkota nka Goliyati, wari waratitije ingabo za Isirayeli, hakabura n'umwe utinyuka kumuhinguka imbere. Dawidi n'abandi barwanyi bo mu mwuka bakomeje kutubera icyitegererezo mu rugamba turimo rwo kutwinjiza muri gakondo, aho dutabara Uwiteka tugatabarana nawe. Ibanga ry'ubutsinzi bwacu ntirikiri ibanga, reka twongere turimene, twerura ko intambara zigaragarira amaso zibanzirizwa n'izitaboneka, kandi ko izo zibera mu mwuka arizo zikomeye, kuko iyo wazitsinze izisigaye ziba ari nko kurangiza umuhango. Mu ngingo ya kane turasubiza ikibazo kigira kiti: ku igihugu gishya kizayoborwa n'umwami hari hamenyerewe Repubulika, ibyo ntibyaba bihungabanya abibwira ko ubwami bugarutse gusubiza rubanda mu bucakara? Twasobanuye mu buryo burambuye impamvu mu gihugu gishya Repubulika izabererekera ubwami. Dushingiye ku mateka y'umwami Sawuli na y'umwami Dawidi, nk'uko yanditse muri Bibiliya mu gitabo cya Samweli wa mbere, cyane cyane mu gice cya 8, icya 10 n'icya 31, twatsindagiye ihame ry'uko Imana itishimira ubutegetsi bwitwa ko butanzwe n'abaturage, ko ahubwo ubwami ari bwo buyobozi bwonyine Imana yemera, cyane cyane ubwami yishyiriyeho ubwayo. Indi mpamvu nayo twakomojeho yuko nta Repubulika itegerejwe mu gihugu gishya, nuko Yesu Kristo ari umwami w'abami. Ni ukuvuga ko igihugu gihamagariwe kumwubaha no kumwubahisha kigomba kuba kiyobowe n'ubwami bugengwa nawe, kikorohereza itorero rya Yesu Kristo umurimo wo kubwiriza ubutumwa bwiza. Mu by'ukuri, igihugu gishya kizaba kigiriyeho kugira ngo umurimo w'Imana ukorwe nta nkomyi mu bubyutsi bw'akataraboneka buzatangirira mu karere k'ibiyaga bigari bya Afurika, bugakomereza mu mpande zose z'isi. Reka twongere duhumurize abagifite igikomere cy'amateka ku bwami bwa Gihake bwakandamizaga rubanda nk'ubwasezerewe mu Rwanda mu mwaka w'1961. Ubwami bugiye kwimikwa mu gihugu gishya ntawe buhuriye n'ubuzwi kugeza aya magingo. Buzaba ari ubwami bushyizweho n'Uwiteka ubwe, bugendera ku miyoborere nk'iyo Yesu Kristo yagaragaje ubwo yari mu isi, nk'uko twayisobanuye mu kiganiro cyo kwa 21 z'ukwa gatanu 2024, mu nsanganyamatsiko igira iti: imiyoborere mishya mu gihugu gishya, ubuyobozi bwubaha Imana buraje. Ubuyobozi bwubaha Imana buraje. Muri make, imiyoborere ya Yesu Kristo twayihiniye muri izi ngingo: Yesu intare yo mu muryango wa Yuda, Yesu umuyobozi wubaha Imana, Yesu umuyobozi ufite iyerekwa n'icyerekezo, Yesu umuyobozi wita ku bantu akabitangira, Yesu umuyobozi wicisha bugufi. Iyo ngingo yo kwicisha bugufi twayitinzeho, tuvuga ku miyoborere ya Yesu yitwa mu ndimi z'amahanga leadership serviteur, servant leadership, ari nayo izimakazwa mu gihugu gishya. Ubwami bw'icyo gihugu buzaba ari ubwami bwubaha Imana n'abahanuzi, bwitwa theocracy mu rurimi rw'Igifaransa. Itorero ni ryo rizaba ritangaza ubushake bw'Imana, rikanatanga umurongo ngenderwaho ugomba kubahirizwa mu miyoborere y'igihugu no mu mibereho y'abagituye. Umwami w'igihugu nta shebuje wundi azaba yumvira uretse umwami w'abami Yesu Kristo. Umwuka w'Imana azaba ari kumwe nawe, ku buryo n'ibihugu by'ibihangange ku isi bitazabonaho bimuturuka biramutse bishatse kumukoresha mu nyungu zabyo bwite.
hari uwabaza ati igishya ni ikihe ku Rwanda rwatuwe Kristo umwami mu mwaka w'1946 bikozwe n'umwami Mutara wa gatatu Rudahigwa ntibibuze ko rwagiye ruzahazwa n'amahano anyuranye na n'ubu rugeretse nibyo koko icyo gikorwa cy'umwami Rudahigwa cyabaye igihango gikomeye hagati y'abanyarwanda n'ijuru ariko ntabwo cyahawe agaciro n'abayoboye u Rwanda mu myaka 1960 ishize igihugu cyitwa ko kibonye ubwigenge abasimburanye ku ntebe y'ubutware bw'u Rwanda bibagiwe cyangwa birengagiza ko igihugu ari umwihariko wa Yesu Kristo ko abagituye n'abakiyobora batagomba gukora ibyo bishakiye cyane cyane ibigomera Imana ndetse igiteye inkeke nuko bamwe mu baperezida b'u Rwanda bagiye bishyira hejuru bakimika ibigirwamana cyangwa bagasuzugura Uwiteka mu buryo bukabije bwa mutera gufuhira icyubahiro cye uko gusuzugura Imana gukabije niko kwagiye gukururira igihugu imivumo na n'ubu iki gikurikiranye kandi Satani umwanzi w'ibyiza abarekereje acunga imiryango yakwinjiriramo ngo arebe ko yaburizamo umuhamagaro w'u Rwanda agashora abanyarwanda mu bwicanyi mu bigirwamana mu busambanyi mu bujura mu binyoma n'ibindi byangwa n'Uwiteka uko imyaka igenda ihita indi gataha ibyaha birushaho gusabika ku Rwanda ku buryo abakozi b'Imana banyuranye bakomeje guteza ubwega ko igihugu kirwaye hakaba ndetse n'abatanga umuti wagikiza uretse ko abarwayi bakuru batawukozwa ndetse n'abanyamadini ugasanga batabyitayeho umukozi w'Imana utuyoboye umukozi w'Imana uyoboye abahishuwe mwene data Marie Esther Murebwayire ntako atagize akiri mu Rwanda yumvikanisha inzira za kiza igihugu zishingiye ahanini ku kwihana kw'abanyagihugu babifashijwemo n'abakozi b'Imana uhereye ku nzego nkuru z'ubuyobozi nk'uko byagenze ininive aho umwami n'ibyegera bye bafashe ya mbere mu kwambara amagunira bagatakambira Imana ikareka kurimbura umujyi wabo n'abawutuye abifuza gusoma iyo nkuru muri Bibiliya bazayisanga mu gitabo cya Yona mu gice cya gatatu kuba umukozi w'Imana Marie Esther Murebwayire mama w'amahanga yarakomeje gutsindagira ko Imana irakariye abicanyi badasaba imbabazi nabiciwe batababarira kandi ko hari ibigomba gukorwa n'abayobozi kugira ngo Imana ibabarire u Rwanda n'abanyarwanda burundu Marie Esther byamuviriyemo guhigwa bukware n'inzego z'umutekano biba ngombwa ko ahunga u Rwanda mu mwaka w'2010 kandi yararufitiye umuti wo kurukiza gusuzugura Imana byarenze igipimo ku ngoma FPR Inkotanyi yimitswe mu Rwanda mu kwezi kwa karindwi ku mwaka w'1994 na n'ubu ikaba ikomeje kuyogoza igihugu igitwaza igitugu ubwicanyi iyicarubozo ikinyoma ivanguramoko ubujura n'andi mahano n'amabi tutarondora urugero rw'agasuzuguro k'indengakamere dukunze gutanga ni amagambo y'agahomamunwa tutahwemye kwamagana yavuye mu kanwa k'uwitwa Bizimana Jean Damascene mu by'ukuri uwo mugabo afite ibyo ahisha mu mateka y'ubuzima bwe bimuhatira guhakwa kuri FPR nk'uwahanzweho kugeza aho akora Uwiteka mu jisho nimwiyumvire namwe ubwo bukunguzi reka bigeze rero ngira ngo ibyo birerekana icy'ingenzi ntaramirana cyane birabereka ko mwashimiye inkotanyi tujye duhora tuzishimira twese kandi iteka ntibizarorera inkotanyi nazo zizabuhoraho nk'Imana tuzahora tuzishima iteka tuzi niko bimeze kuko birabereka ko urugamba rwo kubohora igihugu rwari ngombwa kurutangiza muri 90 iyi prefetura ya Kibungo amahirwe yagize nuko inkotanyi zahageze vuba ariko abicanyi nabo bashyizemo imbaraga nyinshi kugira ngo zice inkotanyi zihagere zisange zamaze kwica abantu ni nako zagiye zibikora niko babigenje inkotanyi rero mwazishimiye hari washimiye inkotanyi n'Imana
jewe nahitamo ko tubanze kujya dushima inkotanyi cyane cyane kuko imana jewe sinzi niba hari uruhare yagize kuko ababishwe se ku kimana itabatabaye nkeka ko imana twajya tuyisenga abayisenga ariko twagera aho dushima abarokoye abarokotse ababarokoye n'inkotanyi abo bose batubaha izina ry'Uwiteka bafitanye urubanza nawe hari ingingo nyinshi zibagonga nk'iri jambo riboneka muri Malakiya igice cya mbere umurongo wa gatandatu umwana yubaha se n'umugaragu akubaha shebuja none niba ndi so mwanyubashye mute cyangwa se niba ndi shobuja igitinyiro cyanjye kirihe tugarutse ku bya Repubulika n'ubwami turifuza kumvikanisha ko ubutegetsi bwa Repubulika butari shyashya cyangwa kamara nk'uko bamwe bibwira dufasha u Rwanda h'urugero tugasubiza amaso inyuma duha amanota za Repubulika uko zasimburanye ari ingoma ya Kayibanda ari ya Habyarimana ari n'iya Kagame iri mu marembera nta nimwe yatsinda ikizami nta nimwe yatsinda ikizami n'ikimibanire cyangwa imbonezamubano kuko nta yashoboye kubanisha abanyagihugu mu mutuzo hamye habaho amakimbirane ashingiye cyane cyane ku moko hututsi no ku nkomoko buri Repubulika ikagira abayihunga ku buryo kugeza kuri uyu munsi ikibazo cy'impunzi z'abanyarwanda kitarakemuka ku ngoma ya FPR ho hiyongereyeho ivangura rishyira ku ruhande rumwe abahutu n'abatutsi bari basanzwe mu Rwanda mbere ya 1994 ku rundi ruhande hakajya abatutsi bavuye hanze abo nabo ngo bakabamo ibice by'abaturutse Uganda Burundi Kongo n'ahandi ibyo ari byo byose itandukaniro hagati y'ubutegetsi bwa Repubulika bwari bumenyerewe n'ubuyobozi bw'ubwami bugiye kwimikwa mu gihugu kidutegereje ntirizatinda kugaragara mu gihugu gishya imibanire nayo izaba ari mishya abantu babana mu mahoro no mu mudendezo nta kwishishanya na guke kuko ibikurura umwiryane n'amakimbirane bizaba byararanduwe bitagihari aha twakwibutsa ko umuntu wese uzatura muri icyo gihugu gishya ari uzaba yarakiriye Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza we yari itandukanyije n'imyaku n'imivumo yose kuri we ku muryango we no ku gihugu kandi yari imbuto z'umwuka wera zirimo urukundo n'ibyishimo n'amahoro no kwihangana no kugira neza n'ingeso nziza no gukiranuka ingingo ya gatanu ari nayo ya nyuma y'iki gice cya mbere cyahariwe ibyo twise isubiramo revision ishingiye kuri iki kibazo amahanga azemera igihugu gishya kandi kizaba kivutse mu buryo bunyuranyije n'amategeko mpuzamahanga nk'uko twakunze kubisobanura igihugu gishya kizabaho hashingiwe ku muhamagaro w'akarere k'ibiyaga bigari bya Afurika yo hagati kigendere ku mategeko yubahiriza mbere na mbere ubushake bw'Imana twabivuzeho birambuye reka nibutse gusa ko Imana ishaka ko Abanyarwanda Abarundi, Abanyekongo n'abandi baturage bakarere bumva ururimi rw'Ikinyarwanda n'urw'Ikirundi babishyanga rimwe ribereyeho kubaha no kubahisha umwami w'abami Yesu Kristo uzaba mu by'ukuri ariwe nyiri igihugu kuko kizaba cyaramweguriwe kigishingwa abavuga ko icyo gihugu kitazemerwa n'amahanga kimwe mu byo bashingiraho nuko amasezerano mpuzamahanga ateganya ko imipaka y'ibihugu bya Afurika idakuka kwigomba kuguma uko abazungu n'abakoloni bayisize mu gifaransa byitwa intangibilité des frontières héritées de la colonisation twebwe icyo dukomeyeho nuko amategeko yose anyuranye n'ubushake bw'Imana nta gaciro azahabwa mu gihugu gishya birazwe kandi ko ubwo abakoloni bagabanyaga ubutaka bwa Afurika ubwo babwigabanyaga mu nama bakoreye mu Budage mu mwaka w'1885 batitaye ku miturire y'abakavukire hakaba ubwo abantu bakomoka mu muryango umwe cyangwa abafitanye ayandi masano batatanyirizwa mu bihugu bituranye uko niko byagenze ku banyarwanda n'abarundi
bisanze mu bindi bihugu nka Congo na Tanzania, none ubu igihe kikaba kigeze cyo kongera kubana mu gihugu kimwe ku bavuga ururimi rumwe nk'uko byari bimeze mbere y'umwaduko w'abakoloni. Abakurikirira hafi iby'intambara z'urudaca zikomeje kuyogoza akarere k'ibiyaga bigari bemeza ko zifite aho zihuriye nuko hari abantu baba batuye mu gihugu kiniki ariko bifuzaga kuba abaturage b'ikindi gihugu. Urugero rukunze gutangwa n'urw'abanyekongo bumva ururimi rw'ikinyarwanda bakunze kwiyita abatutsi b'abanyekongo tutsi kongole, bagiye bashinga imitwe ya gisirikare nkwa M23 uvugwa cyane muri ibi bihe bagamije kwitandukanya n'ubutegetsi bw'Ikinshasa ngo bashyireho igihugu bigengaho babifashijwemo na leta ya FPR Inkotanyi, uretse ko Inkotanyi zo zibifitemo izindi nyungu n'indi mibare bijyanye hanini n'ubujura bw'amabuye y'agaciro y'igihugu cya Congo. Mu by'ukuri abo baturage bo mu burasirazuba bwa Congo babimenye batabimenya bazagira amahoro arambye ari uko umuhamagaro wabo wasohoye, ni ukuvuga igihe bazaba bihuje n'Abanyarwanda n'Abarundi n'abandi baturanyi bo mu karere bafite inkomoko mu Rwanda no mu Burundi, kugira ngo abo bose bareme igihugu kimwe Uwiteka ashaka ko kimuheje icyubahiro kikabera isi yose icyitegererezo. Undi mutwe w'abarwanyi ukunze gushyirwa mu majwi muri izo ntambara zabaye akarande mu burasirazuba bwa Congo ni wa FDLR, umutwe wabyawe n'abahoze ari ingabo z'u Rwanda ex-FAR bahungiye mu mwaka w'1994 muri Congo yitwaga icyo gihe Zaire. Bamaze gutsindwa n'ingabo za FPR Inkotanyi zahise zifata ubutegetsi bw'u Rwanda na n'ubu zikaba zikibufite. Abo ba FDLR ni abahutu bagambiriye kwisubiza ubutegetsi bene wabo batakaje burangiranye n'ingoma ya Habyarimana, bityo bakaba bihoreye ku batutsi bahoze ari impunzi basubiranye ubutegetsi muri 1994 nabo bihimuye ku bahutu batumye ababyeyi babo bahunga igihugu hagati ya 1959 na 1961 ubwo ingoma ya Cyamigihake yari isezerewe mu Rwanda. Iyo ngengabitekerezo yo kubirindurana ku butegetsi bamwe bishe abandi cyangwa babamenesheje yokamye Abanyarwanda bo mu moko hututsi bafitanye amateka yo kumenana amaraso. Umukozi w'Imana utuyoboye yabisesenguye ku buryo burambuye no mu bwenge yiherewe n'ijuru mu gitabo cye twababwiye mu byo yita inzika y'inzigo iri hagati y'ayo moko yombi. Aho ikibazo kibera insobe ni uko amateka agaragaza ko abahutu bica abatutsi, abatutsi bakica abahutu, ariko n'abahutu bakica abahutu nk'uko byagenze muri kudeta Habyarimana yakoreye Kayibanda mu 1973, kimwe n'uko abatutsi bica abandi batutsi nk'uko byagenze muri genocide yo muri 1994 ubwo Inkotanyi zitwaga abatekinisiyani zari zaracengeye mu ntera hamwe zica abatutsi zikabica zishishikaye ku mabariyeri amwe n'amwe, cyane cyane ahabaga hatunzwe amakamera n'itangazamakuru ahari kugira ngo bagwize umubare w'abicwa, bityo FPR ibone ibyishingiraho yandagaza ubutegetsi bw'abahutu imbere y'amahanga. Izo nzika z'inzigo nazo ziri mu bizarandurwa mu gihugu gishya turabigarukaho mu gice cya kabiri cy'iki kiganiro. Tugarutse ku kibazo cy'uko amahanga ashobora kuzishisha imiyoborere y'igihugu gishya, ikindi ngo gishobora kuzakomeretsa umuryango mpuzamahanga nuko demokarasi n'ibijyana nayo nk'amashyaka ya politiki, amatora n'ubwiganze bw'amajwi nta mwanya bizaba bigifite mu gihugu gishya kubera ko binyuranye n'ubushake bw'Imana. Aha twakunze gusobanura tubishingira ku byanditswe byera ukuntu Imana idakorera ku bwinshi, duhereye ku rugero rw'umucamanza Gideoni Imana yategetse gukomezanya n'abarwanyi 300 gusa batageze no kuri umwe ku ijana y'abari bahamagariwe urugamba, Bibiliya itubwira ko bari 32,000. Muzasome iyo nkuru mu gitabo cy'abacamanza mu gice cya 7 musobanukirwe n'uko Uwiteka ubwe ari we wagabanyije izo ngabo yanga ko zakwigamba ko zegukanye insinzi kubera ubwinshi bwazo. Iryo hame ry'uko nyamwinshi idakora imbere y'Imana
ubwaryo rirahagije kugira ngo twumve ko igihe cy'amashyaka n'amatora cyarangiye. Uretse ko mu by'ukuri n'amatora ari nk'aho yahindutse ikinamico, dufatiye urugero kuherutse kubera mu Rwanda. Mu bakandida bahataniraga umwanya wa Perezida wa Repubulika, abatavuga rumwe n'ubutegetsi buriho bangiwe kwiyamamaza, birangira hatangajwe ko umukandida wa FPR Inkotanyi, umukandida abantu bibajijweho byinshi, ko ngo yegukanye amajwi hafi 100%. Umuntu akaba yakwibaza ati, mu by'ukuri watowe ninde, yatowe nande? Tugarutse kuri za mpungenge za bamwe z'uko ngo amahanga azamagana igihugu gishya Uwiteka agiye kuduhaho gakondo mu karere k'ibiyaga bigari, twavuga ko ahubwo abantu bazatungurwa n'uko bidatinze hirya no hino ku isi icyo gihugu kizaba gikunzwe cyane kandi cyifuzwa na benshi. Impamvu nuko kizaba ari igihugu cy'umugisha, ikintu cyose cyazana umuvumo cyaranduranywe n'imizi, ubukungu bwacyo bwifashe neza mu ngeri zose mu buryo butangaje, kandi abagituye babana mu mahoro no mu mudendezo nta kwishishanya na guke. Nkuko twakunze kubitsindagira, umuntu wese uzaba muri icyo gihugu gishya agomba kuba yarakiriye agakiza kabonerwa muri Yesu Kristo, akabaho akiranuka atari bya bindi byo mu madini abantu bitwa ko bakijijwe, ariko nta kwera imbuto z'umwuka wera, ndetse bamwe bakigumira mu byaha. Ikindi kandi abanyagihugu bazabaho mu bubyutse bw'akataraboneka bwubahisha umwami w'abami Yesu Kristo. Ni ukuvuga ko umuntu wese uzagomera Imana anyuranye n'ubushake bwayo azaba ahindutse akana ka Satani, akabihanirwa ku rugero rushobora kugera Ahananiya na Safira. Abo ni umugabo n'umugore we bo mu bakristo b'itorero rya mbere bapfuye amanzaganya bazira manyanga bari bakoreye bene se, umwuka wera akabavumbura. Inkuru irambuye mwayisoma mu gitabo cy'Ibyakozwe n'Intumwa mu gice cya 5. Kubera izo mpamvu zose, twemeza ko igihugu gishya Uwiteka yatugeneye kizifuzwa cyane n'abanyamahanga, ndetse kikabera ubuhungiro abatotezwa bazira Yesu Kristo, cyangwa abifuza kurerera abana babo ahantu hazima kure y'imyuka mibi y'ubutegetsi bukorera Satani ikomeje kwibasira ibihugu byitwa ko byateye imbere mu bukungu, cyane cyane ibyo mu burengerazuba bw'isi nk'Uburayi na Amerika. Ibyo bitugejeje ku gice cya kabiri cy'iki kiganiro, aho tuvuga ku bishya bizaranga igihugu gishya, twerekana n'ibizaba bitagihuje n'igihe bikavanwa mu nzira. Turakomeza mu kanya nyuma y'iyo ndirimbo yitwa Ububyutse Buraje ya Clement Umuhoza. Reka tuyumveho. Ibyo ni ukuri ububyutse buraje,
ubyutse buhereye mu biyaga bigari bya Afurika yo hagati. Umuhanzi yaguke mu mpano kandi yongererwe umugisha. Bene data bakundwa namwe mwese abatwumva, tugeze ku gice cya kabiri cy'ikiganiro. Turagitangiza amagambo yo mu gitabo cya Yeremiya, igice cya mbere umurongo wa cumi. Reka tuyasome ubugira gatatu muri Bibiliya yera, Bibiliya ntagatifu na Bibiliya ijambo ry'Imana. Dore ngushyiriye hejuru y'amahanga n'ibihugu by'abami kurandura no gusenya, kurimbura no kubika, kubaka no gutera imbuto. Iyo ni Bibiliya yera, naho Bibiliya ntagatifu. Umenye ko uyu munsi nguhaye ububasha ku mahanga no ku bihugu byose, kugira ngo urandure kandi uhirike, utsembe kandi usenye, kugira ngo wubake kandi utere imbuto. Bibiliya ijambo ry'Imana yo igira iti, uhereye ubu ngushinze kuvugira amahanga yose n'ibihugu byose, kugira ngo urandure, uhirike, utsembe kandi usenye. Nyamara ni wowe uzasana ibyasenyutse, ni nawe uzubaka ibyarimbuwe. Ayo magambo niyo twashingiyeho insanganyamatsiko y'iki kiganiro igira iti, imiyoborere mishya mu gihugu gishya, gusenya tukubaka, kurandura tugatera, biri mu mugambi w'Imana. Gusenya tukubaka, kurandura tugatera, biri mu mugambi w'Uwiteka. Twakunze kumvikanisha ko ibishya tuzabamo mu gihugu cy'isezerano bizaba ari byo amaso atigeze abona, iby'amatwi atigeze yumva. Bishatse kuvuga ko bizaba ari akataraboneka, bitandukanye cyane n'iby'abantu basanzwe bamenyereye. Tuvuga kandi ko ijambo impinduka ritumvikanisha mu buryo nyabwo ubukana bw'ibizaba bibaye. Kandi wa mugani ku ruhande rw'ibizaba bikuweho, dushingiye ku byo dusomye muri Yeremiya rimwe icumi, ubanza nta jambo ryaboneka ribumbira hamwe inshinga enye arizo: kurandura, guhirika, gusenya no gutsemba. Naho ku ruhande rw'ibizasimbura ibivuyeho, dukunze gukoresha ijambo ibishya, twajyanisha n'ibizubakwa n'ibizaterwa. Nanone twerekeza kuri iri jambo ryo muri Yeremiya rimwe icumi. Reka tubirambure mu bika bine, tuvuga ku bizavaho no ku bizajyaho mu mikorere y'itorero, mu miyoborere y'igihugu, mu micungire y'ubukungu no mu mibereho n'imibanire y'abaturage. Igika cya mbere ni icyerekeye itorero. Mu gihugu gishya hazaba haganje itorero rimwe, itorero rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Hari uwabaza ngo iryo torero ni irihe? Dore ko iyo havuzwe itorero, abantu benshi biyumvira amadini babarizwamo kandi atari byo, ugasanga bibaye nka bya bindi ngo nsengera kwa Gitwaza, kwa Masasu, kwa Minyone, muri ADEPR n'ahandi. Izo zari ingero. Mu butumwa bwa mama w'amahanga nabo bari kumwe muri Minisiteri y'Abahishuwe, herekanywe inshuro nyinshi itandukaniro hagati y'itorero n'idini. Ukeneye ibisobanuro birambuye azumva ikiganiro cyavuba kuri iyo topic, ni icyahise kuri YouTube tariki ya 12 z'ukwa 2 2024 kuri channel y'Ububyutse muri Afurika hagati, gifite umutwe uvuga ngo umugore wisobanukiwe mu itorero rya Yesu Kristo rya nyuma mu gihugu gishya. Umugore wisobanukiwe mu itorero rya Yesu Kristo rya nyuma mu gihugu gishya. Muri icyo kiganiro cyatanzwe na bene data Esther F. Tabita Tete 01 na Lucy B. Ezra umwanditsi, hasobanuwe amabi y'idini, uburyo rikorera Satani, rikiyoberanya rivuga data wa twese Yesu Kristo n'umwuka wera ariwe Roho Mutagatifu, rikayobya benshi ribaganisha mu irimbukiro. Bigomba gusobanuka ko amadini yabaye menshi, ariko ko itorero rya Yesu Kristo ryo ari rimwe rukumbi. Igihe kirageze ngo abarigize bahishurwe mu mahanga yose no mu moko yose, bajye hagaragara bakwirakwize mu migabane yose y'isi ubutumwa bwiza bw'ubwami bwa Yesu Kristo, buteguriza kugaruka kwe.
mu gihugu gishya kugira ngo itorero rya Yesu Kristo risohoze inshingano zaryo mu bwisanzure birasaba ko ikintu cyose cyarivangira kivanwa mu nzira mu bizasenywa n'ibizaranduranwa n'imizi twavuga ibi bine bikurikira icya mbere amadini azahagarikwa hamwe n'imiryango iyashamikiyeho hazagenwa uburyo imiryango imwe n'imwe yakomeza ibikorwa bifitiye rubanda akamaro nko mu burezi no mu buvuzi ariko yabanje kwitandukanya n'idini n'ibyaryo byose kandi yasinyiye kuzubahiriza amabwiriza y'itorero n'ay'ubuyobozi bushya bw'igihugu icya kabiri ibishushanyo bisengwa bizamenagurwa aho bizaba biri hose kimwe nuko n'utundi tumana abantu biremeye tuzajugunywa icya gatatu ibicaniro by'abapfumu n'abarozi bizatwikwa mu mwuka no mu buryo buboneka banyirabyo basabwe kwihana ku mugaragaro icya kane ibindi bizacibwa burundu ni imihango ya gipagani nko kuraguza guterekera kubandwa n'ibindi byose bikorana n'ubwami bw'umwijima bigakurura imivumo y'uruhererekane mu bisekuru by'imiryango naho mu bishya by'akataraboneka bizaranga itorero harimo ibi bikurikira turavuga gusa ingingo nka zirindwi icya mbere itorero rizakorera mu bubyutse butari bwabaho mu mateka y'isi mu bimenyetso n'imbaraga bitigeze bibaho ubwiza bw'Imana butwikira igihugu gishya Yesu Kristo ahabwa icyubahiro mu buryo buzatangaza amahanga yose icya kabiri ubuhanuzi bwo muri Yesaya 19:19 buzasohozwa dore uko buteye uwo munsi hazaba igicaniro cyubakiwe Uwiteka mu gihugu cya Egiputa hagati kandi ku rugabano rwacyo bazashingira Uwiteka inkingi haleluya ni ukuvuga ko hagati mu gihugu gishya hazashyirwa icyicaro cy'abinginzi n'abaramyi basimburana ubudahagarara bahimbaza Uwiteka amasaha 24/24 iminsi 7/7 cya gatatu icyo gicaniro gikuru kizagaba amashami mu duce twose tw'igihugu mu ma province mu ma commune kugeza ku rwego ruto rushoboka hakurikijwe uko igihugu kizaba cyaciwemo imirwi y'ubutegetsi imirwi y'ubuyobozi icya kane ahakorerwa imirimo hose naho hazajya hashyirwa ibicaniro by'amasengesho hakurikijwe gahunda itorero ryumvikanyeho n'ubuyobozi bw'igihugu ibyo bizahesha igihugu umugisha mu buryo buhambaye kubera ko bizaba bikorwa byose mu rwego rw'ibifatika bizaba bitewe inkunga n'iby'umwuka gatanu itorero rizajya ritangaza ubushake bw'Imana rinatange umurongo ngenderwaho kugira ngo ubushake bw'Imana bwubahirizwe uko bwakabaye mu miyoborere n'imicungire y'igihugu gatandatu mu nshingano zaryo zo guteguriza kugaruka kwa Yesu Kristo itorero rizageza ubutumwa bwiza mu mpande zose z'isi ryifashishije ikoranabuhanga mu itumanaho n'abajyanabutumwa missionnaire bazakwirakwizwa mu bihugu binyuranye icya karindwi abitwa abakozi b'Imana abazaba bararokotse bazahabwa amahugurwa mu bijyanye n'imihamagaro yabo bamenye icyo gukora bamaze gusobanukirwa neza imiterere n'imikorere y'itorero rya Yesu Kristo rya nyuma ridafite aho rihuriye n'idini nyuma y'ibyo bizakurwaho n'ibizashyirwaho mu rwego rw'imikorere y'itorero rya Yesu Kristo tugeze ku gika cya kabiri aho tuvuga ku bizasenywa n'ibizubakwa mu miyoborere y'igihugu mu rwego rw'imiyoborere y'igihugu ibizasezererwa n'ibishya bizimakazwa byavuzweho ku buryo burambuye reka tugire bimwe twibutsa muri make mu ngingo zikurikira icya mbere igihugu gishya kizaba ari igihugu cyagutse imbibi zacyo zikurikije umugambi w'Uwiteka washatse ko abatuye akarere k'ibiyaga bigari bya Afurika bumva ikinyarwanda n'ikirundi
barimo ishyanga rimwe ryo kumuhesha icyubahiro. Icya kabiri, igihugu kikimara gushingwa kizasengerwa, cyezwe, cyegurirwe umwami w'abami Yesu Kristo. Gatatu, imiyoborere y'igihugu, ibyikorerwamo byose ndetse n'imibereho muri icyo gihugu bizashingira ku ihame ry'uko abagituye bemera ko hariho Imana imwe nzima, Imana rurema, bakemera umukiza umwe Yesu Kristo w'inzira, ukuri n'ubugingo, bakemera kandi umwuka umwe ariwo umwuka wera, umwuka w'Imana, akaba n'umwuka wa Kristo. Icya kane, ubuyobozi bw'igihugu n'ubw'itorero buzajya bukorana bya hafi kugira ngo ibyemezo byose bifatwa bibe ari byubahiriza ubushake bw'Imana. Gatanu, amategeko n'amabwiriza anyuranye n'ijambo ry'Imana ntazahabwa agaciro mu gihugu gishya, kabone niyo yaba yitwa ko arengera uburenganzira bw'ikiremwamuntu. Gatandatu, Repubulika izasezererwa isimburwe n'ubwami bugengwa n'umwami w'abami Yesu Kristo. Karindwi, demokarasi n'ibindi byose bijyana nayo nk'amashyaka ya politiki, amatora n'ubwiganze bw'amajwi, nta mwanya bizaba bigifite mu gihugu gishya. Ishyaka rizaba ryemewe ni ishyaka ry'umurimo w'Imana, ryiswe ishyaka rya Kristo ku ngoma. Umunani, hazimakazwa ubuyobozi bwicisha bugufi kandi bwubaha Imana, bubereyeho gukorera abayobowe, bwitwa mu Gifaransa leadership serviteur, servant leadership mu Cyongereza. Icyenda, abantu bazajya binjizwa mu nzego z'ubuyobozi hakurikijwe ko bazwiho ubwitonzi, ubushishozi no kuba inyangamugayo, nta kurobanurwa ku butoni kandi babanje gusengerwa. Hari abazagomba gukurikirana inyigisho zibahugurira kwinjizwa mu bishya, babanje kwiyambura imyumvire n'imigenzereze ya kera. Icumi, ububanyi n'amahanga buzavugururwa bushingire ku mahame mashya y'ivugabutumwa, arimo guhamya Yesu Kristo wazutse kandi ugiye kugaruka. Hazafatwa kandi ingamba zigamije gukumira imyuka mibi n'ibindi byose byaturuka hanze bikabangamira ukubaho kw'abanyagihugu mu buzima bwejejwe bazaba bariyemeje. Ibyo byari byerekeye imiyoborere y'igihugu. Mu gika cya gatatu tugiye kuvuga muri make ku bijyanye n'imicungire y'ubukungu bw'igihugu. Mu rwego rw'ubukungu naho hari imikorere igomba gusezererwa burundu, irimo ubwikanyize bwa bamwe n'inyerezwa ry'umutungo rusange. Nk'ubu mu bihugu byacu, ibikorwa byinjiza inyungu hafi ya byose usanga biri mu maboko y'agatsiko k'abantu batoneshejwe n'ubutegetsi. Mu Rwanda ho byarinze igipimo kubera ko business hafi ya zose zikorwa n'amasosiyete ya FPR abereyeho mu by'ukuri kunyereza umutungo wa leta uganishwa mu mufuka w'umuntu umwe cyangwa umuryango umwe utanihishira. Dore zimwe mu ngingo zizitabwaho n'ubuyobozi bushya hagamijwe guca burundu imigirire yose yabangamira ubukungu bw'igihugu, hagambiriwe kandi gushyira imbaraga muri gahunda zateza ubukungu imbere mu nyungu z'abanyagihugu. Icya mbere, ubusahuzi, gusesagura umutungo rusange, ruswa n'ibindi byose bizanira igihombo isanduku ya leta ntibizongera kubaho. Icya kabiri, ababishinzwe bazihatira gucunga neza ibya rubanda, umusaruro w'igihugu usaranganywe abagituye nta n'umwe ushyizwe ku ruhande. Gatatu, iryo hame ryo gusaranganya amikoro y'igihugu rizubahirizwa mu buryo bwitondewe, hagenerwa ibyangombwa by'ibanze abantu bose batifashije nk'imfubyi, abapfakazi, abageze mu zabukuru, ibimuga n'abandi bose bazaba bakeneye ubufasha bwihariye. Kane, ihame ry'uko buri mwene igihugu afite uburenganzira bwo kugira umutungo yigengaho, propriété privée, rizubahirizwa, abambuwe ibyabo babisubizwe, leta nayo yisubize umutungo wayo wanyerejwe. Gatanu, leta izashyigikira za initiative privée, ni ukuvuga abiyemeza imirimo ku giti cyabo. Umuntu wese uzajya agira igitekerezo cyo kwiteza imbere mu bikorwa n'igihugu cyabonamo inyungu
azajya aterwa inkunga mu rwego rwo kwiga imishinga no kuyishakira abashoramari. Gatandatu, hari n'ibindi byinshi bizitabwaho muri uwo mujyo wo kubungabunga no guteza imbere ubukungu bw'igihugu bizaramburwa mu minsi iri imbere. Ibyo ni nk'ibijyanye n'iyubakwa ry'ibikorwa remezo infrastructure, cyane cyane ibigamije kuvana mu bwigunge uturere twose tw'igihugu. Hari kandi n'ibyerekeye imicungire y'ubutaka n'imiturire, kurwanya ubushomeri hongerwa ibikorwa by'inganda, iby'ubukorikori, ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro n'ibindi bitanga akazi tutarondora ubu ngubu. Igika cya kane ari nacyo turangirizaho ni icyerekeye imibereho n'imibanire y'abanyagihugu. Turabanza twumve iyo ndirimbo Ndagera Ikirenge. Ndagira ikirenge mu cyaba Yesu umwami, ndagira ikirenge mu cyabambanjirije. Ndagira ikirenge mu cyawe. Gisha n'amavuta ye y'ubuhanzi yakomeze adudubize. Uwo ni nyiri iyo ndirimbo tumaze kumva, ari we mwene Data Marie Esther Murebwayire, mama w'amahanga. Umwami wacu Yesu Kristo akomeze amwishimire. Amen, amen. Nk'uko nabivugaga mu kanya, twinjiye mu gika cya kane aricyo cya nyuma, ni icyerekeye imibereho n'imibanire y'abanyagihugu. Uko abantu bazaba babayeho n'uko bazaba babanye mu gihugu gishya nabyo byavuzweho byinshi, dore ko hari bitari bike bigomba kuzarandurwa cyangwa gucibwa burundu bidashobora kubangikana n'ibishya tuzaba twinjiyemo. Reka tugire bimwe ducaho akarongo mu ngingo zikurikira. Icya mbere, ikibazo cy'amoko Hutututsi n'ingaruka zacyo zirimo ubwicanyi, intambara y'ubutegetsi, igifungo, ihahamuka n'ubuhunzi kiri mu bigomba gukemuka burundu kugira ngo kitazongera guteza amahano ibihugu byacu. Ubwoko ni virusi umuntu avukana akayikurana, ntabwo byoroshye kuyikira. Umuti ni Yesu Kristo, mu gihe tumurimo nawe akatubamo atwuzuye, kuko icyo gihe nibwo tuba koko ibyaremwe bishya, ibya kera bikaba bishaje. Akarya jambo ryo mu Bakorinto ba 2:5-17. Imana ikomeje kuvuga ko nta muntu n'umwe ukirangwaho amoko uzinjizwa mu gihugu cy'isezerano. Ariyo mpamvu abatarabikora basabwe kwihana amoko, basaba Yesu kubaranduramo iyo virusi iranduranywe n'imizi. Ababwirwa mbere y'abandi ni ba bandi biyumvamo ko ari Abahutu cyane cyangwa ko ari Abatutsi cyane. Icya kabiri, mu bizajyana n'amoko nka bimwe bikundanye harimo umwuka w'ubwibone uterwa nayo. Uwo ni wo wumvisha Abatutsi ko bavukiye guhaka no gutegeka kubera ko ari ubwoko bw'ibimanuka by'indobanure. Naho Abahutu bo bakibwira ko ubutegetsi bugomba kuba ubwabo kubera ko ari bo benshi mu gihugu. Mu nkurikizi z'iyo myumvire, ni imyumvire mibisha mu by'ukuri, mu nkurikizi z'iyo myumvire nayo igomba kurandurwa
ikanduranwa n'imizi harimo yangenga bitekerezo twise yo kubirindurana ku butegetsi twavuzeho kubijyanye n'inzika y'inzigo iri hagati ya FDL na FPR no kuvuga hagati y'abahutu n'abatutsi muri rusange intambara z'ubutegetsi n'impinduka zimena maraso ntibizongera kubaho kundi bizaba byararanduranwe n'imyuka ijyana nabyo nka ya yindi ikenya abategetse u Rwanda ishingiye ku mugani w'abayikirangirire mu mateka y'u Rwanda uvuga ngo akaboko gafashe ingoma nikayirekura yo batagaciye icya gatatu guhahamuka no guhungetwa bitewe n'amaraso abahutu n'abatutsi bamenana nabyo biri mu bigomba kurangirana n'ikibazo cy'amoko iyo bisuzumye neza usanga nta muryango n'umwe utaragezweho n'ingaruka ziwuzahaza bishingiye ku moko umuryango utariciwe wagize imfungwa zihorera muri gereza abaherejwe mu buhunzi cyangwa abavutswa uburenganzira mu buryo n'ubundi nk'abasenyerwa amazu abarandurirwa imyaka abamburwa amasambu n'ibindi bijyanye n'iyicarubozo rikorerwa Rwanda icya kane tuvuze ku biciwe by'umwihariko abatutsi barokotse genocide bakeneye deliverance ni ukuvuga kubohoka impamvu nuko bamaze imyaka irenga 30 FPR yarabafungiraniye mu byunamo no kwibuka abapfuye mu by'ukuri hagamijwe kubahahamura no kubatangaho ibitambo kwa shitani kugira ngo abadapfuye bapfe bahagaze bityo FPR ikomeze kubakoresha ibyo yishakiye mu nyungu zayo bwite zirimo gucuruza genocide yakorewe abatutsi abo bacika cumu nkuko biyita barimo abatotezwa mu buryo bukomeye ndetse hari nabicwa abenshi bazira ko batahuye ukuri ku bugome bw'inkotanyi zititaye kugahinda k'abapfushije muri 94 ahubwo ugasanga zishishikajwe n'amaronko genocide zinjiriza ari mu rwego rwa politiki ari mu rwego rw'ubukerarugendo abahutu biciwe nabo bakeneye kubohoka deliverance kubera ko bo batanemerewe kugaragaza agahinda kabo cyangwa gushyingura ababo mu cyubahiro nk'uko abacika cumu babigenje aho niho abatubuzi cyangwa beskoro binjiriye bashingirimbi kuri internet ngo rigiriyeho gufasha abahutu kuhashyingura ababo cyakora iryo rimbi ry'abaringa rishobora kuba ryarasenyutse ubanza abari kuribera abaguzi baratahuye ubushinyaguzi n'ubutubuzi biryihishe inyuma ari ku bahutu ari no ku batutsi biciwe deliverance nyayo izabakiza ikabatandukanya burundu nihahamuka bamazemo iyo myaka yose ni ukubibwira Yesu ukabimuganyira byose wa mugani w'umuririmbyi wongeyeho ko Yesu ari we nshuti ihebuje kandi Yesu ubwe yivugiye ko ari we uruhura abarushya n'abaremerewe nk'uko byanditse muri Matayo 11:28-30 ibyo ariko bijyana no kumubera umugaragu kandi umugaragu ntakora ibyo yishakiye ahubwo asohoza ugushaka kwa shebuja icya gatanu amahano yabaye mu bihugu byacu yagiye ahitana abantu abandi akabagiraho inkurikizi bishingiye ku cyaha rusange umuntu akicwa agafungwa cyangwa agahunga azira ibyaha bya bene wabo b'abahutu cyangwa b'abatutsi dufashe urugero ku Rwanda abahutu bafunzwe bitwa interahamwe zarimbuye abatutsi abenshi bazira izo interahamwe nta nicyo bahuriyeho nazo uretse kuba basangiye ubuhutu ni kimwe nuko abahutu bahunze igihugu bitewe nuko ubuhutu bwabo aribwo bubatera kwishisha inkotanyi bukababuza gutekana ku ruhande rw'abatutsi nabo rusangiye yarabashegesha urugero rw'abishwe muri genocide bazira ubututsi bwabo kimwe nuko amabi yose inkotanyi zakoze nayo zikora ubu byitirirwa abatutsi bose kandi abenshi muri bo nta ruhare babifitemo mu gihugu gishya igihugu kejejwe abantu bazaba baritandukanyije n'amoko baracagaguje amaraso ya Yesu Kristo imigozi yose yari baboshye ibaboheye ku bisekuru na zakarande ku buryo nta wuzongera kuzira amasano inkomoko n'ibindi byose rusange yuririraho ni nabwo ihame ry'uko icyaha ari gatozi rizakurikizwa umuntu akabazwa ibye ku giti cye nta kwirengera ingaruka z'ibyaha bya bene wabo mu gihe azaba yaritandukanyije n'ibya kera ari mu gisekuru gishya kejejwe n'amaraso ya Yesu masa
cya gatandatu igihugu gishya kitakirangwa mu amoko n'amakimbirane yariyo yose kizakirana amaboko yombi impunzi zitahutse kandi twumva nta uzitesha amahirwe imana izabitanze yo gusubira muri gakondo dore ko nta nuzaba agihangayikiye umutekano we mu gihe yabatahutse ikibazo cy'ubuhunzi kizaba gikemutse burundu kuko impamvu zabuteraga zishingiye ahanini ku ntambara z'amoko n'iz'ubutegetsi zizaba zaranduwe abanyagihugu babana mu mahoro amahoro nyayo atangwa na Yesu Kristo icya karindwi ari nacyo cya nyuma umuryango uzitabwaho ushyigikirwe kandi urengerwe mu buryo bwose kuko ari ushingiro ry'igihugu abagore n'abagabo bazahugurwa bamenye guhagarara neza buri wese mu muhamagaro we kugira ngo icyubahiro cy'Imana gisugire gisagambe izo mpuguro zizajya zitangwa no ku basore n'inkumi bagiye gushinga urugo kugira ngo abasezerana kubana bamenye neza inshingano z'umugore n'iz'umugabo mu mugambi w'Imana abageze mu zabukuru ntibazahabwa akato ngo babe ukwabo ahubwo bazajya batuzwa hamwe n'abakiri bato kugira ngo habeho ubusabane bw'abakuru n'abato abo muri generation zitandukanye bagira ibyo bunguranamo inama n'ibyo bigishanya hari n'izindi ngamba tuzarambura mu bihe biri imbere nko gukuraho gahunda z'ibyunamo no kwibuka n'ibindi byose bijyana nazo bigahungeta abanyagihugu guca burundu gahunda zose zijyanye no kuboneza imbyaro gukuramo inda ubutinganyi n'ibindi byose bibangamiye umugambi w'Imana ku biremwa byayo n'ibindi byemezo tutarondora ubu nabyo bigamije gushyigikira no kurengera umuryango bene data bakundwa ngeze ku mwanzuro w'iki kiganiro bibaye ngombwa ko ubu butumwa tubuhinira aha kubera ko ibishya bizubakwa n'imbuto z'umugisha zizaterwa mu gihugu cy'isezerano tutabivuga ngo tubimareyo kimwe n'ibishaje bigomba gusenywa kurandurwa kubikwa cyangwa gusenywa aha dukoresheje imvugo ya rya jambo ryo muri Yeremiya rimwe y'icumi twashingiyeho igice cya kabiri cy'iki kiganiro koko rero hari cyari byinshi byo kurambura mu nzego zinyuranye nko mu birebana n'uburezi n'umuco ubuzima bw'abaturage itumanaho n'ikoranabuhanga muri rusange n'izindi ngeri zifitanye isano n'iterambere mu by'ubukungu n'imibereho y'abaturage icyo dukomeje gutsindagira nuko ibidutegereje mu gihugu gishya ari akataraboneka kubera ko bizaba birenze kuba byiza kandi ntaho bihuriye n'ibimenyerewe ari mu mikorere y'itorero mu miyoborere y'igihugu mu micungire y'ubukungu no mu mibereho n'imibanire y'abanyagihugu nk'uko twabivunaguye mu ngingo twabagejejeho mu mwanya washize mu by'ukuri bizatungura abantu bibaza aho bivumbutse cyane cyane abapinga ubushobozi n'ubushake bw'Imana ari nabo bakerensa intambara zo mu mwuka turifuriza abatwumva umugisha wo gutura mu gihugu gishya igihugu cyagutse igihugu cyejejwe igihugu kizaba kigiriyeho kubahisha umwami w'abami Yesu Kristo mu bubyutse buzagaragaza ubwiza bw'Uwiteka n'icyubahiro cye mu buryo butigize bubaho icyo cyifuzo cyerekejwe by'umwihariko kuri bene data dusangiye umuhamagaro mubahishuwe n'izindi ntore za Yesu Kristo arabo turi kumwe ubu ari nabo zadusanga mu minsi iri imbere duterwa inkunga n'ubuhanuzi bwa Yeremiya uri kudusohorezwaho aho Uwiteka abwira ubwoko bwe ati nzabakoranya mbavanye mu mahanga yose n'ahantu hose n'abatatanyirije nzabagaruraho n'abakuye mujyanwaho iminyago haleluya ubwo buhanuzi ni ubutuganisha muri gakondo yacu yo mu karere k'ibiyaga bigari bya Afurika yo hagati ariko ntiduheme kuzirikana ko gakondo y'ibanze ariyo mu ijuru tuyibungabunge turinda agakiza twahawe na Yesu Kristo twumvira ijambo rye rigira riti ndaza vuba komeza ibyo ufite hatagira ugutwara ikamba ryawe ndaza vuba komeza ibyo ufite hatagira ugutwara ikamba ryawe umwuka wera bidushoboze amen amen umwanya turangirijeho n'abifuza kwakira agakiza turashingira iki gikorwa ku ijambo ry'Imana ryanditse mu Baroma
igice cya 10 kuva ku murongo wa 9 kugeza ku wa 10 mu gihe nkiyashakisha reka twongere twumve akaririmbo mu Baroma igice cya 10 ku munongo wa 9 n'uwa 10 haravuga ngo ni watuza akanwa kawe yuko Yesu ari umwami ukizera mu mutima wawe yuko Imana yamuzuye uzakizwa kuko umutima ari wo umuntu yizeza akabarwaho gukiranuka kandi akanwa akaba ariko yatuza agakizwa wowe ukurikije iki kiganiro niba uri muri abo biyemeje gukizwa ca bugufi usengane nanjye usubiramo aya magambo Mwami Yesu ndizera ko uri umwana w'Imana nzima ko waje mu isi gucungura umwana w'umuntu ugapfa ku musaraba w'isoni ugahambwa ukazuka ku munsi wa gatatu nihanye ibyaha byanjye byose ngunyejeshe amaraso yawe nkweguriye ubugingo bwanjye nemeye kumbera umwami umukiza n'umucunguzi ukambera umwami umukiza n'umucunguzi none n'iteka ryose ni mu izina ryawe Yesu Kristo izina risumba yandi yose senze nizeye amen reka ndangize ngusengera wowe ugira ubuntu bwo kwakira agakiza kabonerwa muri Yesu Kristo data wa twese uri mu ijuru mu izina ry'umwana wawe Yesu Kristo ndagushimiye ku bwabo ngabo bamweguriye ubugingo bwabo bakaba batuje akanwa kabo ko guhera ubu ababereye umwami umukiza n'umucunguzi Yesu Kristo mwami w'abami umucunguzi w'abakwizera ngushimiye ubuntu ugiriye abo bamaze kwizera izina ryawe bakaba bahawe ubushobozi bwo kuba abana b'Imana banditswe mu gitabo cy'ubugingo ubakomereshe umwuka wera abayobore mu nzira y'agakiza batangiye abarinde ibigusha byose abarereshe ijambo ryawe bakure mu mwuka bakubaha kandi bakumvira kandi mwami niba ubishimye murabo ngabo bakira agakiza nonaha habonekemo abaza gufatanya natwe umurimo wawe tuzawukorane muri gakondo yacu mu biyaga bigari bya Afurika ndetse n'ahandi hose uzadutuma urakoze data wera ko wumvise gusenga kwanjye amen amen turangirije ku itangazo ko baba bafite ibyo babaza ibyo batangaho ibitekerezo ibyo basobanuza se cyangwa wabashaka kwakira Yesu agakizwa waba afite imwe muri zo mpamvu yakwinjirira kuri link WhatsApp yerekanwe muri description y'iki kiganiro tuzishimira kumwakira umugisha mwinshi kuri mwebwe mwese mwaduteza amatwi amen amen
bafashaga Yesu